Sinigeze njye menya yuko nyuma y'ibyishimo hazamarira dakama gusa. Noneho Norris wari utubwiye uburyo washyizeho wongeyeho izina Norris bitewe n'ibyo yagiye uhura nabyo, ibi ngibi ubihuza gute n'abavuga ko Norris yari umuhanzikazi ufite umutima ukomeye wihangana mu bintu anyuramo? Byanze bikunze kugira ngo ugire iterambere rirambye ni uko hazamo no kwihangana, kuko ibintu byose ntabwo bihora ari umweru, ntabwo bihora ari byiza, ntabwo uhura n'abakubwira neza gusa, uhura n'abakubwira nabi, uhura n'abaguca intege, uhura n'abanyabinyoma, uhura n'ibintu byinshi bitandukanye. Ibyo byose rero kugira ngo ugire consistency mu kazi, mu muziki, bisaba nyine ko hazamo no kwihangana no gukunda umurimo uri gukora. Ubundi umuziki, kuririmba ni ibintu wavukanye cyangwa se ni ibintu byaje nyuma waranakuze? Oya, byaje kera cyane. Naririmbye kuva nkiri akana gatoya, ndi umwadivantiste. Ubwo rero hari ibihe bibaho byitwa ishuri ryo ku isabato, hanyuma hari igice cy'abana batoya, ninjye naridingaga utwana dutoya, ari njye mu sheftene wabo, abigisha uturirimbo cyangwa se uwatwigishaga nyine akaba ari njye wahitamo kugira ngo mpagararire abandi. Bigenda biza gutyo, ndirimba mu makorali, ndirimba muri utwo tu groupe nyine. Nyuma njya gutangira nari nashakaga gukora indirimbo ndi njyenyine, kuko ibihe byose nabaga ndi kumwe n'abandi, nashaka gukora indirimbo ndi njyenyine kugira ngo numve uko byaba bimeze. Ntabwo numvaga yuko ngiye kubikora nk'akazi, nyikoze numva aho ngaho ndi niho nagombaga kuba ndi, biza gutyo. Ariko byatangiye kera. Usobanura gute mu buryo buvunaguye urugendo rwawe rw'umuziki, kuko umazemo imyaka irenga icumi, urusobanura gute? Ndasobanura nk'urugendo rutari rworoshye, ariko nanone nkabona ko ni urugendo runyereka yuko iyo ufite umutima ushaka, nta kintu na kimwe utageraho, nta n'ikintu na kimwe utakora. Ni ibiki ushobora kuvuga ngo ibintu byarananije muri uru rugendo? Icya mbere, gukora umuziki uri umukobwa ntago byoroshye, kuko imyumvire yari itandukanye. Umukobwa ugiye kuririmba bitewe wenda n'izina ryagiye riba muri bamwe mu bakoze uwo mwuga, umvaga atari ryiza. Ku bakobwa cyari igisebo, akumva nyine umubyeyi akumva ararumbije, agiye kuba ikirara, agiye kuba yamazina yose. Ntabwo byari byoroshye rero gukonvinsinga abantu yuko ushobora kuba umukobwa w'umutima, ufite intego, kandi nyine ugakora umuziki nk'akazi, apana nko muri ubwo buryo nyine butari bwo. Nicyo ngicyo kintu cyari gikomeye. Ni iki cyatumye udacika intege, wenda nyuma yo kunyura mu bibazo nk'ibyo ngibyo, ukavuga uti ndakomeza urugendo rwanjye rwa muzika? Ikintu cya mbere nuko niko kazi nakoze kuva nabaho, nta kandi kazi kantunze kuva natangira kugera mu cyiciro cyo gukora, cyo kuba umuntu wakora akinjiza amafaranga akabaho akibeshaho. Niko kazi kandi nubaha akazi cyane. Ikindi cya kabiri nuko byaje ari ikintu nsanzwe nkunda cyane, rero numva yuko uko byagenda kose ngomba guharanira kugumana ikintu nkunda, kudatakaza ikintu nkunda. Ikindi habaho nuko ntabwo nkunda gutsindwa mu buzima busanzwe, donc buri njye mara numva na fighting, kuko narwana kugira ngo ngere ku kintu runaka, ko byagenda kose icyo byansaba cyose. Ibyo byose bifatanyije nibaza ko ari byo byamfashije kugira ngo nyine nkomeze ntere intambwe njye imbere. Nonese ubu uri umugore ufite abana babiri, hari benshi by'umwihariko ab'igitsina gore bajya mu muziki ariko bamara gushaka, noneho intege zikagabanuka, ndetse bareba no kubihuza n'urugo bikanga, ariko wowe uracyari mu muziki. Ibi bintu ubasha kubihuza gute, kuko urugo n'umuziki urabona ari ibintu bishobora kugendana? Rumva, ni nk'uko hano kuri RBA hari abagore kandi bakora akazi neza. Ni kimwe rero, umuziki ntagari akantu kari ku ruhande katari akazi nk'ibindi. Ni akazi nk'utundi tuzi twose, kandi ibi
bitsina byose byagakora ari umugore ari umugabo ntacyo umugabo atakora umugore atakora kubera yuko ari afite wende inshingano runaka nkuko abandi ba managinga kugira izo nshingano z'urugo bakazimenya kandi bagakora n'imirimo yabo ya buri munsi niko no mu muziki bigenda nta kintu gitandukanye ibintu byose bipfira mu myumvire byose bipfira mu myumvire ariko noneho no kuba wenda umuntu ashobora no kubakunda ibintu nabyo birashoboka cyangwa se nuwo bashakanye akamufasha muri urwo rugendo utekereza ko ari uwuhe musanzu wa Clément Ishimwe Clément mu gutuma n'izo ntege zitagabanuka ni munini cyane pe urumva kuba dukora ibintu bisa naho ari bimwe biroroshye bihita bigira ibintu byose bihita byoroshya ibintu byose hanyuma ikindi kuba nyine imyumvire ari imwe nabyo nyine bibi antuka biruzuzanya turuzuzanya nibaza yuko nacyo kiri mu bintu byatumye nyine iyo consistency baho utekereza ko uko kudacika intege ari nako kuri mu bandi bahanzi kazi bari mu muziki nyarwanda kuri ubu ngubu cyangwa se ubona yuko hari itandukaniro ririmo mu kugabana mu gucika intege wenda n'ibibazo wagiye uvuga ubona bihagaze bite mu by'ukuri niba mujya mubireba hari ikibazo cy'uko abakobwa ari bakeya mu muziki kurusha abahungu nibaza yuko rero ikintu cya mbere kibitera ari uko nyine habaho ko abamo ibintu byinshi bigoye umuziki ni akazi gasaba kwihangana ni akazi bisaba kutegereza wihanganye kugira ngo nyine destiny yawe ibiyo donki sinzi ukuntu nabivuga bisaba kwihangana bisaba gukomera kuko biragoye yuko n'abantu benshi abakobwa benshi bagiye baza babona reality uko imeze ugasanga ejo babyutse bamwanditseho nk'ibintu by'ibinyoma bibi bimusebya akumva ntashoboye kwihanganira icyo kintu kuba yaba igisebo muri sosiyete abizi neza ko atari byo akavuga ati reka mpindure imirimo nshakishize ahandi ahangaha ntabwo byashoboka nibaza ko byagiye biba ikibazo bigatuma bamwe bacika intege ariko nanone urebye uko byatangiye hari igihe cyageze wenda nanjye nkitangira cyangwa se maze imyaka mike yatangiye washaka nk'abakobwa batanu baririmba ukaba utababona uvuga uti ngiye twafata nk'urugero muri za ari amarushanwa ya gumaguma yagiye aba nta na rimwe habayemo abakobwa barenze babiri buri gihe yari umukobwa umwe ba benshi bakaba babiri urumva n'ikibazo ariko noneho muri iyi minsi uko ubibona hari biragenda bihinduka imyumvire iragenda ihinduka ariko rero kuba bacibwa intege n'ibyo bigeragezo bakanirwa kubyihanganira birashoboka cyane umwana wawe wa mbere yitwa Ishimwe Orutera kabiri yitwa nde yitwa Ishimwe Inzora Butera uranateganya no gusohora alubumu yawe ya gatanu ndetse wayihaye izina ry'umwana wawe wa kabiri kubera iki rya zina rikubiyemo amazina abiri hari muri Inzora harimo na O ino album natangiye kuyikora umwaka ushize turi muri lockdown nari ndi kumwe n'abo bantu babiri n'abakobwa babiri bambi baramfashije ni album nafashe igihe cyose umwaka urenga nakoze nk'indirimbi mirongo ingahe nshakishamo indirimbo icumi cyangwa cumi n'imwe za nyazo zigomba kujya kuri iyo album numvise rero ari ikintu gikomeye cyane kuba nayitirira abo bakobwa babiri Zora na O kuko hari ikintu bivuze cyangwa se bizavuga igihe bazakurira bakabona icyo kintu nzi neza yuko hari ukundi bazabifata cyangwa bazabyumva nibaza ko ari iyo mpamvu nanjye mfite ikibazo hari indirimbo cumi n'imwe nari ngiye kukubaza ngo gore ufite abana babiri b'abakobwa tumaze kumva inkuru hano y'abana b'abakobwa barimo guterwa inda n'ababyeyi babo uvuga iki ku kibazo cy'abangavu batarageza n'imyaka y'ubukure baterwa inda yaba ababyeyi babo cyangwa se n'abandi bagabo hanze ahangaha bakuru numva nawe nandi kubyumva numva hari ukuntu bavuga ngo ibintu ni agahomamunwa ariko byo noneho birenze no kuba agahomamunwa sinzi ikintu nabivugaho ni ibintu birenze ni ibintu bidafite ubusobanuro ni ibintu bigaragaza ko nta buntu bukiba mu bantu kugeza aho umubyeyi
yibagirwa yuko uwo muntu yamuturutsemo n'umwana we namaraso ye akamuhotera kuri ubwo buryo ni ikintu nibaza yuko twese abanyarwanda dufashijwe na leta yacu ari ikintu cyarwanywa mu buryo ushoboka bwose hakabaho ndi bihano kuri njye nubabaho ibihano bikomeye kurusha ibindi byose kuko dusoza nore mu ndirimbo zose wakoze ihitiza vuba ni ihitiza vuba ni herutse yitwa papa niho gato twumve ya baba ugiye kuba papa ya baba ugiye kwitwa papa.